ndibuka ari social media narebaga z'abanyarwanda batuye hano muri Amerika nge nkiri mu Rwanda nkabona bibereye gusa hahiye ukabona gusa bakwereka ibintu bisa neza bakwereka ibintu byiza bakwereka ko bari kwenjoying ubuzima bro iriya ni mask barakumaska niba batakumaska koko ari byo birashoboka ko yaba nafite n'amafaranga koko yibera muri zo soare ariko nkabikemanga yes icyambere birashoboka ko yaba ari umukire koko yibera muri ubwo buzima bwo kwenjoying birashoboka simbyakanye icya kabiri birashoboka ko ari mask abikwereka gusa akabikwereka igihe gusa ari off cyangwa akabikwereka igihe runaka birashoboka nabyo cyangwa se akaba ari umukene wa danger akaba ari umunebwe nebwira akaba ari umunebwe wa danger udakora kubera ko ntekereza ko ubuzima bwo muri Amerika ukuntu buteye ntago wamara ibyumweru bibiri udakora umaze ibyumweru bibiri udakora bagusanga ku muhanda uri rubebe amabira abayuzuye mu nzu deje ugomba kwishyura inzu ibigutegereje kwishyura ubugomba kurya ibyo ntago byakunda ntago wamara 2 weeks udakora ni nabyiza igihugu cyabo baragifunguye ku buryo hari utuzi baradukreatinga utuzi tukaboneka nta muntu ugiye burakazi hano ni byiza impamvu mvuga ko bari abantu bo bari abanebwe ni bari muri ba bantu bajya bajya mu kazi uko abonye paycheck imwe agahita yirya yose ikarangira twa dufaranga ga savings ugasanga arimo araturira mu gihe yagize yabaye off it's very possible bari abantu babereka bakunze kuza kuri social media batuye hano abanyarwanda ntibakababeshye hano muri iki gihugu cya Amerika ntago ari igihugu cyo kuba muri hahiye enjoying ukiri Kigali ariko nugera hano uzaza ubu mugabo ukure ukora akazi ubone amafaranga wemvestise imuhira utere imbere nicyo ngusabiye naho kuza ukareba ukajyureba biriya bintu by'abantu bakwereka ntago ari ibyo barakubeshya bariye naba ry'amafaranga bahembwa uwo munsi akarangira badashobora gusavinga kuko namubajije n'amafaranga runaka kuri konti yayabura uzaza ukore ushyira umutima hamwe ukore iki ni igihugu cyo gukora bro urakora ukaruha ariko ukagira ikintu ubona ngwino ukore ntukajye ureba ibyo bintu by'aba socialites b'abanyarwanda batuye hano bakubeshya ngwino ukore